ndagusuje kwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya ko kwifuriza ikaze we wese mu kubana natwe wibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yisewe mu Rwanda nyuma yuko Kigali mu Rwanda ahazwi nk'irusororo humvikanye urupfu rw'amayobera rw'umwana wa Fande kuri ubu ngubu hamenyekanye amakuru mpamo kubyerekeye urupfu rw'uyu musore umwana wa Fande ndetse bivugwa yuko uyu mwana yigaga mu gihugu cy'Ubushinwa byagendekeye gute uyu musore kugira ngo afate umwanzuro wo kwiyambura ubuzima mbese niki uyu mwana yaba yabuze cyamuteye kugambirira kwiyambura ubuzima mu gihe yarari I Kigali mu rwego rwo kuruhuka cyangwa se mu biruhuko ibi byose nibikubiye amakuru twaguteguriye mbese ibibazo byose waba wibaza kuri iyi nkuru yaciye umugongo abatari bakeya uraza kubisanga muri aya makuru icyo tugusaba dutera inkunga uyu munsi urebe munsi ya kino kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa sabone harebe maze ukandeho n'akazugera kahazuga kande kugira ngo wemeze ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegurira no kukugezaho umunsi ku munsi reka twitse gato ubundi tuze tukuvire mu zindi musingo iby'iyi nkuru cyumvikanye I Kigali mu Rwanda Nongeye kugwa ikase nk'ibisanzwe ni Kigali News ukomeje gukurikira irindi ryo shakira urukumbi ry'amakuru yizewe mu Rwanda kuri ubu ngubu intimba ni yose ndetse n'agahinda gakomeje kuzamuka ku bantu batandukanye batuye mu mujyi wa Kigali ibi ngibi biri guturuka ku nkuru yasakaye guhera ku munsi w'ejo aho humvikanye inkuru y'umwana wo kwa Afande wafashe umwanzuro wo kwiyambura ubuzima ariko kandi icyababaje benshi kurushaho n'uko uyu musore yarakiri muto cyane ndetse akaba yarari mu biruhuko aho asanzwe yiga mu gihugu cy'Ubushinwa ibi kandi byumvikanye yuko uyu mwana w'umusore waje gufata umwanzuro wo kuba yakwiyaka ubuzima ibi ntago bivuga aho rumwe n'abatandukanye cyane yuko kugeza magingo aya nta kintu na kimwe cyari cyatangazwa haba abo mu muryango we ndetse no ku rwego rw'ubuyobozi hakaba kugeza aka kanya nta muntu n'umwe wari watangaza ikintu icyo ari cyo cyose ku byerekeye uru rupfu rw'uyumye kwigendera icyakora kandi igikomeje gutera benshi urujijo ni ukumva umwana nk'uyu usanzwe ufite ababyeyi batagira icyo babuze agambirira kuba yakwiyambura ubuzima gusa ababyibaza bagakomeza kuba mu rujijo gusa iyi nkuru twaguteguriye ikaba ikubiyemo amashira kinyoma ku byerekeye uru rupfu rw'uyu musore rwakomeje gushengura benshi baherereye mu mujyi wa Kigali ndetse n'ahandi hose atandukanye ku isi bumvise iby'iyi nkuru yakoze ku mitima yabo urupfu rw'umusore imyaka 24 wo mu rugo rw'umusirikare uyu musirikare akaba asanzwe afite ipeta rya lieutenant coloneli rukomeje kuvugisha abantu batandukanye haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ahandi hatandukanye hagenda hahurira abantu amakuru rero akomeza avuga yuko uyu mwana wari usanzwe ari umunyeshuri mu gihugu cy'Ubushinwa nk'uko nabikubwiye haruguru ngo yaba yarafashe igikoresho cya papa we kitwa imbunda akaza kugikinisha bikaza kurangira uyu musore yirashe maze ngo akiyica bikarangira inkuru mbi cyane itangajwe ubu butumwa buhererekanywa ndetse bukaba bukunda guhererekanywa iyo habayeho ikintu kidasanzwe mu gace runaka buvuga yuko uyu musore wari usanzwe utuye mu murenge wa Rusororo mu kagari ka Kabuga ya kabiri ni mu mudugudu wa Gatare ngo hamenyekanye urupfu rutunguranye rw'umusore witwaga Shyaka Jesse usanzwe ufite imyaka 24 y'amavuko amakuru akubiye muri ubwo butumwa
Akomeza avuga yuko uyu musore yibye imbunda ya papa we, iyi mbunda ikaba iri mu bwoko bwa pistoli, arangije ngo ubwo yajyaga mu cyumba cy'ababyeyi be ngo akaba ari bwaje kubona iyi mbunda aza kuyiba arayisohokana, arangije ayitwara mu nzu yo hanze yabagamo maze aza kuyitunga mu mutwe, birangira yinyujijemo urusoro. Ibyo ngo byabaye imvura nyinshi cyane iri kugwa mu gihe cya nijoro. Ababyeyi be ngo bukeye baje gushakisha uyu musore, bashakisha ahantu hose yashoboka, babaririza mu nshuti ze hose uyu musore bakomeza kumubura. Icyakora baje kwigira inama yo kugambirira kwinjira mu cyumba cyangwa se mu nzu yari asanzwe abamo, cyane yuko yabaga mu nzu iherereye hanze. Basi ubwo bageragamo ngo baza gusanga uyu musore yamaze gushiramo umwuka. Amakuru yaje kumenyekana nuko uyu musore nubwo byagenze gutya byababaje bikomeye ababyeyi be ndetse n'abaturanyi, bakaba barababajwe bikomeye cyane n'urupfu rw'uyu nyakwigendera. Icyakora kandi n'abumvise iby'iyi nkuru bose bakaba bagaragaje agahinda n'umubabaro ukomeye bishingiye ku kumvikana kw'iyi nkuru yababaje benshi. Twagerageje kuvugisha umuyobozi umurenge wa Rusororo, icyakora inshuro zose twagerageje kumuhamagara ntabwo byigeze bitukundira. Yemwe n'ubutumwa bugufi twamwandikiye dusaba amakuru mu zindi nzego zitandukanye, nta muntu n'umwe wigeze agira ashaka kugira icyo atangaza kuri uru rupfu rwa nyakwigendera. Icyakora umwe mu baturage baturanye n'aha habereye ibi yabwiye itangazamakuru ko ibi bintu byabaye ku itariki ya 7 z'ukwa mbere 2024 bimenyekana mu masaha ya 11 za mu gitondo ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa mbere 2024. Uyu watanze aya makuru avuga yuko abo mu muryango kuriya musore batazi ikibazo na kimwe umwana wabo yari afite, ndetse ko na mubyara wabo cyangwa se mubyara w'uyu musore nyakwigendera ngo bagerageje kumubaza uko uyu byaba byamugendekeye, ngo kuko yarasanzwe ari inshuti ye magara. Gusa ngo bamubajije aza kubabwira yuko nta kibazo na kimwe uyu yarazi uyu nyakwigendera yari afite. Yakomeje agira ati icyababwiye yuko yirashe, umubyeyi we yagiye kureba aho igikoresho cye kiri aragishaka arakibura. Niko rero kuba yakwigira inama yo gushakisha aho cyaba kiri, bagambiriye kwinjira mu nzu y'uyu musore nibwo baje kuyisanga. No kuvuga ngo iyi mbunda baje kuyimusangana, ariko kandi baza gusanga yamaze gushiramo umwuka kuko yari yamaze kwirasa uyu musore. Kandi iyi nkuru ikimara kumenyekana, kimwe mu byababaje ababyeyi ngo nuko atigeze anywa ibiyobyabwenge kuva yabaho, kuko ngo yari umwana utaha mu rugo mu masaha ya kare, bityo ngo ntabwo bazi icyaba cyamuteye kwiyambura ubuzima, cyane yuko bemeza yuko ari umwana usobanukiwe, cyane yuko yigaga mu gihugu cy'Ubushinwa. Ndetse kuri ubu ngubu iyi nkuru ikaba yababaje bikomeye cyane ababyeyi batandukanye. Iyi nkuru kandi iracyateye urujijo. Icyakora tukaba tuzakomeza kubikurikirana maze ubwo hazamenyekana amakuru mpamo ku cyerekeye ku cyaba cyateye uyu musore kwiyaka ubuzima, tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru y'izime mu Rwanda. Turagusaba ko dutera inkunga uyu munsi ukareba munsi iki kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa sabone, harebe maze ukandeho n'akazogera kahazuga kande kugira ngo wemeze ko by'iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegurira no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose, kandi turabifuriza ko mwahaha kandi mukaronka.